banyakubahwa bayobozi bakuru mu nzego z'igihugu cyacu, banyakubahwa bambasaderi n'abahagarariye imiryango mpuzamahanga mu Rwanda, banyakubahwa bayobozi mwese muri hano, imiryango ifite abo twibuka uyu munsi baruhukiye muri uru rwibutso rwa Rebero, bavandimwe muteraniye hano, nagira ngo mbashimire mwese ko twahuriye hano muri gahunda y'ibikorwa byo kwibuka ku nshuro ya 32 Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 igahitana abarenga miliyoni. Twaje kuri uyu musozi wa Rebero gufata mu mugongo abayirokotse, cyane cyane abafite abo mu miryango yabo baruhukiye muri uru rwibutso. Nk'uko kandi tubikora buri mwaka, itariki ya 13 Mata dusoza icyumweru cy'icyunamo tuzirikana abanyapolitiki bishwe bazira kutavuga rumwe n'ingoma y'igitugu ya Habyarimana yarangwaga n'amacakubiri no gutegura umugambi wa Jenoside. Bamwe muri abo abanyapolitiki bakaba baruhukiye muri uru rwibutso. Turifatanya n'imiryango yabo kubunamira tubasubiza agaciro bambuwe. Banyakubahwa bayobozi, bavandimwe, kwibuka abanyapolitiki bishwe bazira kurwanya amacakubiri n'itegurwa ry'umugambi wa Jenoside ni umwanya wo kubaha ubutwari n'ubwitange bagaragaje, bahitamo gushyira imbere ubumwe n'imiyoborere ishingiye ku butabera. Kubibuka ni ukubaha igitambo cy'ubuzima bwabo. Kuzirikana abanyapolitiki bitwibutsa kandi ko ubuyobozi bufite inshingano yo kurengera ubuzima bw'abaturage bose, kurwanya ivangura no guharanira ubutabera. Muri make, kwibuka abanyapolitiki bishwe bazira kurwanya umugambi wa Jenoside ni uburyo bwo kubaha ubutwari bwabo, kwigira ku mateka no gukomeza kubaka igihugu kirangwa n'ubumwe, amahoro n'imiyoborere myiza. Nk'uko byibukijwe mu kiganiro twagejejweho na nyakubahwa Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu, nk'uko kandi byanagaragajwe n'ubushakashatsi butandukanye, Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda ntabwo yari kubaho hatabayeho umugambi muremure wo kuyitegura. Umugambi wateguwe n'abanyapolitiki, uranozwa ndetse ukorerwa igerageza mu bihe bitandukanye hirya no hino mu gihugu. Jenoside yakorewe Abatutsi rero ni umusaruro w'uruhererekane rw'amateka y'ubuyobozi bubi, uhereye ku bukoroni bwahungabanyije ubumwe bw'Abanyarwanda, bubaremamo amacakubiri ashingiye ku moko, hamwe n'ubutegetsi bwa Repubulika ya mbere n'iya kabiri bwashingiye imiyoborere y'igihugu kuri ayo macakubiri, ndetse no gufata ko guheza no kuvangura Abatutsi bigirwa politiki y'imiyoborere. Hano natanga urugero rumwe mu zindi ngero nyinshi zatanzwe na Minisitiri Minubumwe. Natanga urugero ku ivangura n'ihezwa ryagaragaraga mu itegeko nshinga. Itegeko nshinga ryo mu 1991 nubwo ryarimo ingingo yemera politiki ishingiye ku mashyaka menshi, amahame ya demokarasi nuko Abanyarwanda bareshya imbere y'amategeko, ku rundi ruhande ryashimangiye ivangura
n'iheza ry'abatutsi ryari risanzwe ryaragizwe inkingi y'imiyoborere. Iyo usomye mu irangashingiro ryaryo harimo igika kigira kiti, ndagisoma uko kiri: inama y'igihugu iharanira amajyambere, iyo yari inteko ishinga amategeko, yitegereje ukwibohora kw'abanyarwanda bazaniwe na revolution yo mu 1959 kandi iharanira ubusugire bw'ubutegetsi bushingiye kuri repubulika nk'uko bwagenwe na rubanda wa 28 Mutarama 1961, bukemezwa na kamarampaka yo kuri 25 Nzeri 1961. Yenda nagarukira ahangaha mu gusoma iki gika cyari mu itegeko nshinga. Iki gika rero ubwacyo kiragaragaza ku buryo butaziguye ko itegeko nshinga ryo mu 1991 ryakomeje gushyira imbere imiyoborere ishingiye kwihezwa n'ivangura. Biragaragara ko kubona itegeko nshinga rishingira kuri revolution y'1959 imitwe ya politiki cyangwa amashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi bwa MRND ntabwo yari gushobora gukora mu bwisanzure. Amashyaka ya politiki n'abanyapolitiki bateguye umugambi wa jenoside igihe kirekire, nabyo byasobanuwe neza, bawushyira mu miyoborere y'igihugu, bawigisha abaturage bakoresheje gucengeza ingengabitekerezo ya jenoside ndetse no guhagarikira ikorwa rya jenoside yakorewe abatutsi. Kumenya rero uruhare rw'abanyapolitiki mu mugambi mubisha wa jenoside yakorewe abatutsi ni ingenzi mu rwego rwo kugaragaza ukuri kwa jenoside yakorewe abatutsi, kugaragaza ko yateguwe ndetse ni n'uburyo twakoresha bwo guhangana n'ihakana n'ipfobya byayo ndetse no gukumira ko jenoside yasubira kubaho haba mu Rwanda haba n'ahandi. Banyakubahwa bayobozi bavandimwe muri hano, nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi yahagaritswe n'ingabo za FPR Inkotanyi zari ziyobowe na nyakubahwa Paul Kagame, perezida wa repubulika, abanyarwanda twahisemo gukura amasomo mu mateka ya jenoside tukubaka igihugu cyacu nta vangura cyangwa amacakubiri. Itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda abanyarwanda twitoreye biciye muri referendum rikubiyemo amahame remezo igihugu cyacu kiyemeje kugenderaho, harimo ihame remezo ryo gukumira no guhana icyaha cya jenoside, kurwanya ihakana n'ipfobya bya jenoside no kurandura burundu ingengabitekerezo ya jenoside n'ibyo igaragariramo byose, n'ihame ryo kurandura burundu ivangura n'amacakubiri bishingiye ku bwoko, ku turere cyangwa ku kindi icyo ari cyo cyose, no gushyira imbere ubumwe bw'abanyarwanda. Aya mahame remezo hamwe n'andi avugwa mu ngingo ya 10 y'Itegeko Nshinga rya Repubulika y'u Rwanda niyo atanga icyerekezo gishya cy'imiyoborere y'igihugu cyacu. Politiki y'imiyoborere myiza ishyira imbere ubumwe bw'abanyarwanda, itanga amahirwe angana ku banyarwanda bose, ntawe ushigajwe inyuma, dukwiye kuyikomeraho kuko niyo mahitamo yacu. Umusaruro tumaze kuyikuramo mu myaka 32 ishize urashimishije kandi uratanga icyizere cyiza cy'ejo hazaza h'igihugu cyacu. Banyakubahwa abayobozi
nubwo jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 yahagaritswe n'abanyarwanda b'intwari, haracyariho abagihembera ingengabitekerezo ya jenoside. Nk'uko bimaze igihe bigaragazwa muri aka karere turimo, hari abakomeza mu buryo bweruye gukwirakwiza ingengabitekerezo ya jenoside, guhakana no gupfobya jenoside yakorewe abatutsi, no gushyigikira ku mugaragaro umutwe w'iterabwoba wa FDLR uri ku isonga mu gukwirakwiza ingengabitekerezo ya jenoside mu karere. Tugomba rero guhamya ubumwe bwacu no guhuza imbaraga kugira ngo turwanye ingengabitekerezo ya jenoside dukoresheje gusigasira amateka n'ibimenyetso bya jenoside yakorewe abatutsi, gushyira hanze ibinyoma by'abagerageza guhakana no gupfobya jenoside yakorewe abatutsi, gusobanurira abato no kwigisha isomo ry'amateka y'u Rwanda mu byiciro byose by'amashuri, kandi tugomba no gushyikiriza inzego z'ubutabera abagaragayeho gukwirakwiza ingengabitekerezo ya jenoside. Mu gihe tuzirikana ubutwari bw'abanyapolitike bishwe bazira kurwanya umugambi wa jenoside yakorewe abatutsi, twebwe abanyapolitiki ba none n'abayobozi muri rusange dufite inshingano ikomeye yo kurandura ingengabitekerezo ya jenoside n'ibyo igaragariramo byose, kugira ngo twubake igihugu abanyarwanda bose n'ababakomokaho bazishimira kubamo. Kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside ntibizahagarara igihe cyose izaba itararandukana n'imizi yayo. Birasaba rero uruhare rwa buri wese, kandi tuzabishobozwa no gukomeza no gukomera ku mahitamo yacu nk'igihugu. Twemera tudashidikanya ko urubyiruko rwacu rufite uruhare runini muri iyi nshingano yo kurinda amahitamo yacu n'ibyo twagezeho, kandi rurabishoboye. Tukaba dushimira urubyiruko uruhare rukomeje kugira mu bikorwa bitandukanye byo kwibuka ku nshuro ya 32 jenoside yakorewe abatutsi. Rubyiruko, turabashimira uruhare rwanyu mu kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside n'abagerageza guhakana no gupfobya jenoside yakorewe abatutsi. Mu gusoza, ndashimira abagize uruhare mu gutegura iki gikorwa cyabereye hano cyo kwibuka ku nshuro ya 32 jenoside yakorewe abatutsi no kunamira abanyapolitike bishwe bazira kurwanya umugambi wa jenoside. Ndashimira mwe mwese mwitabiriye kwifatanya n'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi, cyane cyane abafite abo mu miryango yabo baruhukiye muri uru rwibutso. Dushoje iki cyumweru cy'icyunamo, ariko gahunda y'iminsi 100 yo kwibuka irakomeza. Nkaba nsaba ko dukomeza kwitabira gahunda ziteganyijwe hirya no hino, dushyira hamwe mu guha icyubahiro abazize jenoside yakorewe abatutsi, dufata mu mugongo abayirokotse. Dukomeze kwibuka twiyubaka. Murakoze.